ni radiyo ijwi rya rubanda. Yohani Damascene Ntaganzwa aratugezaho uko abona FDI inkingi. Mbe ndagira ngo mbanze mbashimire noneho nanisegura ku banyarwanda muri rusange batwumva n'abandi bumva ururimi. Ubundi nifuje ko iki kiganiro ntanyirana namwe ariko nahuye n'izindi mpamvu ariko cyane cyane dushinze ku bibazo bya tekinike. Hari ibyo numvise musa naho mwari muri gukora icyo nakwita nka resume, aho mwavugaga mugaragaza ati se niba bateguye ko Madame Victoire Ingabire ajya mu Rwanda aho afungiwe n'uwe mugambi kuki nta yindi pura ya kabiri bari bafite aho mwitaga purabe. Niba umuntu se batamwemereye kwiyamamaza kuki nta yindi pura, ibyo byo nabyumvise. Nkaba niba ntabagoye nk'umuntu tumwe byibura mwambwira utundi duce ntumviseho kugira ngo nanyishwe gutanga igitekerezo, kuko hari kwa bira bibazo bitatu mwari mwabaje muri rusange byo n'irya document mwari mwanditse ndashoboye kuyisoma, na bira bibazo bitatu mwari mwabajije muvuga muti se ishyaka FDI inkingi kuki itacyemera umurongo wa Madamu Victoire Ingabire yari yarahisemo, aho mugerageza nabwo mukagereranya ishyaka FDI inkingi n'imikorere ya Bwana Nahimana Thomas mu cyemezo yafashe n'ubu kitari cyahinduka cyo kujya kwiyamamaza ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'igihugu kuba perezida, ndetse n'uriya Mudamazera Diane Rwigara. Noneho mukanavuga ku kibazo kirebana n'ukuntu FDI nta wundi murongo yafashe, nibi by'amatora byanze niyihe linye yindi igaragaza ikurikiye. Ibi munyemereye nagira icyo mbivugaho. Nta kibazo kuko natwe nibyo twatanzeho ibitekerezo, ndetse hariho n'umudamu witwa Bica Muhaka nawe wanditse wohereza inyandiko kubera ko yavuze ko atari buboneke, ariko yohereje inyandiko avuga ati dore ibitekerezo byanjye kuri iyo nsanganyamatsiko. Ubwo rero ubwo wasomye iyo nyandiko ukabona na biriya bibazo nari nashyize mu nsanganyamatsiko, nagusaba gufata akanya noneho ukatubwira uko wowe ubibona. Muri rusange ndajya mbanze gushimira wowe ubwawe Simewo kubera icyemezo wafashe cya kigabo ndetse cy'ubutwari ugatinyuka kugaragaza ibitekerezo byawe ku mugaragaro, kubera ko abanyarwanda dufite umuco utari mwiza wo gukunda kuvugira mu bitugu by'abandi kurusha kubwira abo bireba. Kiriya ni ikintu gikomeye cyane. Nkaboneraho mbere yo kugira ikintu uvuga kugira ngo nshimire abavandimwe nabo bari hano bari gutanga ibitekerezo ndetse n'abari kutwumva. Ngashimira no Madamu Bica Mumpaka Madeleine, n'umudamu nawe mbona mu bantu ndetse nemera rwose ugira ibitekerezo byiza, namushimira ko yanakomeza ntibizahagarara aho ngaho. Ku kibazo cya FDI mwavuze simwe nkeka mwenyine mu gifite uretse ko mwagize ubutwari mukakigaragaza, ariko nge nanjye reka abantu bataza no kwibaza ati ninde. Nitwa Ntaganzwa Yohani Damascene, ndi umunyarwanda mba mu Buholandi, nanjye nkora ibya politiki, nkaba muri iki gihe kugeza ubu ari ngiyobora ibyo bita nouvelle generation, uburyo bushya mu ntekerezo igana uburyo abantu bashasha bakora politiki mu bitekerezo bishya. Ngira ngo simwe mwenyine mwaba mufite amakenga cyangwa ku mikorere ya FDI, ariko ku giti cyanjye ntabwo mbibara gusa kuri FDI, ahubwo nabibara ku mashyaka yitwa ko atavuga rumwe na leta ya Kigali, leta iyobowe na FPR. Ariko nge naricaye ndetse ngerageza no kubivugana na bimwe mu banyapolitike ndetse n'abantu ku giti cyabo, nemeza ko amashyaka atavuga rumwe na Kigali, yaba ari amashyaka akora ku giti cyayo, yaba ari amashyaka ahuriye mu mahuriro, kuko kugeza ubu amahuriro azwi ariho kuko yarajya abaho agahita asenyuka, niyo bita P5,
ni ukuvuga ngo ni pe ihuremo ni ihuriro ry'amashyaka atanu, uretse ko nje ntayita amashyaka atanu, hari ukundi nabyita. Noneho ariko reka tubyemere ko nyir'ubwite babyemera nta kundi. Hari iryabayeho ryitwaga CNCD, hari ibyabayeho ryitwaga CPC, deja niryo huriro neme bitanamaze igihe, n'andi. Ariko byose iyo ujya kureba ngiye nsanga ikibazo mbere na mbere gituruka ku bantu bagize ayo mashyaka, ariko by'umwihariko ku bayobozi bayo. Bavuga ngo bagiye kuyobora cyangwa bashinze amashyaka, ariko batazi norumaruma inshingano bagiye gukora. FDI rero iravugwa cyane kubera iki? Kubera ko ni ishyaka ubona ko ari ishyaka ryagiyemo n'umubare mwinshi w'abanyarwanda. Umubare mwinshi w'abanyarwanda ndetse bashobora kuba bafite amazina y'abantu bazwi, ariko ntabwo bigeze bashobora gukoresha ubwo bwinshi bwabo ngo bashobore kugira icyo babyaza ubwo bwinshi bwabo. Ahubwo ubwinshi bwabo nemeza ko ndisubiyeho, ahubwo bwatumye bigaragaza, banigaragaza nabi. Aho rero mutanga igitekerezo muvuga muti FDI yaba itubahiriza cyangwa yaravuye ku murongo wa Madamu Victoire Ingabire, ahubwo FDI yari ifite umurongo. Yiba ifite umurongo, ntabwo Victoire aba yaratashye wenyine. Ubundi ishyaka tuvuye mu nyito y'igifaransa tukayishyira mu nyito y'ikinyarwanda, n'ishyirahamwe rikora politiki. Yari ishyirahamwe rero ntabwo ishyirahamwe rigirwa n'umuntu umwe, ishyirahamwe rigirwa n'abantu barenze umwe. Bo amategeko y'Inyarwanda ubu ngubu yo avuga ko ari uguhera ku bantu batatu. Iyo ugiye kureba rero amashyaka yacu ariho, ndavuga amashyaka nyarwanda, ukareba cyangwa ayo mahuriro, byibura abagize urwego rw'ubuyobozi, icyo bita ngo komite directeur, bagera kuri 5. Wajya kumva muri abo bantu 5 ukumva ngo hatashye umuntu umwe, ni ikosa rya mbere riba ryabanje gukorerwa. Ni ukuvuga ngo niba muri abo bantu 5 wumva ko ari umuntu umwe utashye, ushatse aho ngaho wahita ufata ikaramu ugasinya ati bya bintu ntaho bijya, kuko nuvuga ngo byibura bishobotse bagombye kuba ari 3. Niba abo bantu 3 badashobora gutaha muri abo 5, bagombye kubanza bakicara bakisubiramo bakavuga bati ni ikihe kibazo gitumye tudataha. Kuko politiki ni umushinga wari wo wose. Sime wose w'mbyigisha ko nzi ko ubifitemo ubunarabonye bwinshi kandi warabikoze igihe kinini, kereka batarabaye mu Rwanda batakuza, ariko nge ndabizi ko wakoze imishinga myinshi kandi kigeraho. Umushinga utangiye, hari umushinga w'igihe gito, hari n'umushinga w'igihe kinini. Iyo utangiye ukabona ntugenda, iyo uri umuntu utekereza ufite icyo ugamije, urabanza ukicara byanangwa mukagisha inama ukavuga ati ndi kwibeshya, ni hehe nakoze ikosa, cyangwa se reka ngishe inama kanaka ufite mu bunarabonye kundusha, cyangwa wakoze umushinga nk'uyu angira inama, noneho mbe nashobora gukomeza umushinga wanjye, cyangwa se mureke kora ibindi, ntabwo biri mu rwego rwanjye. Abanyapolitiki rero benshi, ntabwo mvuga bose, bakora politiki y'u Rwanda bita ngo ni politiki itavuga rumwe na leta ya Kigali, bafite icyo kibazo cy'uko bazaza bagira igihe cyo kwisuzuma. Niyo bisuzumye ngo babone amakosa, ntibagire igihe cyo kwikosora. Ni nayo mpamvu kugeza kuri uyu munota ubona ko opposition nyarwanda isa naho itariho. Kugeza ubu navuga ngo uretse ishyaka ishema abantu bambabarire ntibibaze ngo nuko riri muri nouvelle generation, sindi umuyoboke waryo, ariko riri mu mashyaka abarirwa muri nouvelle generation, nuko ari ishyaka rifite ibitekerezo, ishyaka rifite abayobozi byibura ibyo bavuga bagerageza kubishyira mu bikorwa. Abandi bashimishwa nuko bavuga kuri mikoro, bashimishwa nuko bajya mu myigaragambyo,
oro burya imyigaragambyo ubundi ni ikintu kigenewe sosiyete sivile, cyo bita imiryango itegamiye kuri leta. Yo amashyaka ajya mu myigaragambyo, intego yayo ubundi ni ukugira ngo ajye kwigaragaza, ariko kubera ko ishyaka icyo rigamije ari ukugera ku butegetsi, mu gihe sosiyete sivile icyo bigamije ari amahoro, ni ukuvuga ngo uwayobora uwo ari we wese agatuma abaturage babaho neza, sosiyete sivile iramwubaha. Mu gihe ishyaka ryo riba rigamije kugira ngo rize kugaragaza ko ibitekerezo byabyo, porogaramu yaryo ryayishyira mu bikorwa, ryo byatuma icyo gihugu gishobora kubona ubuyobozi bwiza. Aho rero niho bakunda kubyita imbaraga, ati ishyaka rifite imbaraga. Ishyaka ntahandi rivana imbaraga, ishyaka rivana imbaraga mu matora, ntabwo rivana imbaraga mu bantu bavuga kuri radiyo, cyangwa ku bantu ngo bagiye muri mitingi, cyangwa ku bantu ngo bambaye imyenda. Oya, ni ukuvuga ngo ni bande baritoye, baritora ku bwinshi. Kubera iki? Kubera ko iryo shyaka rifite umushinga rigaragariza abaturage, ibyo bita ngo imigabo n'imigambi, cyangwa porogaramu, cyangwa polisi mu cyongereza. Abo bantu bakavuga bati aba bantu bashobora koko kudukemurira ibibazo dufite. FDI rero kugeza kuri uyu munota hari udukosa cyangwa amakosa yagiye ikora, nakwita ko ayo makosa ari yatuma bizanayigora kugira ngo ishobore kwikosora. Ngira ngo ushobora guhera ku ngero eshatu. Irya mbere nari narivuze ndisubiyemo, kuba bararetse Victoire Ingabire agataha wenyine. Ubundi niba baremeraga ko Victoire Ingabire ari umuyobozi uyobora FDI, bagomba kugira abandi bamuherekeza. Ikosa rya kabiri niryo ryarindi wavuze ati nta plan B bafite. Nanjye ndabyemera. Ese Victoire Ingabire niwe politike ya FDI? Politike ntabwo ishingira ku muntu, politike ishingira kuri porogaramu, umugabo n'imigambi cyangwa polisi by'ishyaka. Ishyaka icyo rigamije ni ukuvuga ngo uwo muntu afunzwe cyangwa bakamubuza kwiyamamaza, cyangwa akabona izindi mpamvu, bashaka undi umusimbura kandi agakomeza iyo migabo n'imigambi y'ishyaka, kuko ishyaka ni ishyirahamwe, ntabwo ari ikintu gishimikiye ku muntu umwe. Ni nayo mpamvu uzabona buriya nyine akenshi tubishyize muri nko muri Afurika, umuntu atorwa nyine akigira akamana, kubera ko abandi baratinye, cyangwa abandi baje ari inkunda rubyino, ngo kwakunda abantu bumva ngo hariya ngo Manchester na Chelsea byakinye, cyangwa ngo Arsenal yakiniye, bakaza gusa ngo kubera ko kana kagiye nawe akajya nagiye kurebera gusa, akajya avuze atazi n'abakinnyi bari gukina, ntazi n'amategeko y'umukino uko ameze, nayo ngo agiye gufana gusa. Nibyo nabyo rero muri politiki yacu nicyo kibazo. Indi mpamvu ubwo ndagira ngo ngaruke ku mpamvu ya gatatu ya FDI, irindi kosa ni uburyo FDI yihutiye gusinya na RNC. Kuko burya ikosa FDI yakoze kuri RNC ni ikosa ringana n'amashyaka yitwa PSD, PR, MDR yakoze igihe yasinyaga gukora na FPR, mubyo bise FDC. Byari ikosa rikomeye kubera ko nubwo bose bari muri opposition, ariko bamwe bari bafite ingabo, abandi nta ngabo bafite. Ni ukuvuga ngo tunabigeranyije memu no muri business isanzwe, umuntu agiye gushinga entreprise, aje afite amafaranga, wowe uraje gusa ndemera ngo nanjye ngo umunyamuryango wa entreprise, usoye mwiki wowe? Niyo mpamvu FPR yacunze kujisho PSD, icunga kujisho PR, icunga kujisho MDR, bo barabemera kuko bari bazi icyo bagamije, bamaze gufata ubutegetsi barirukankana. Abo muri PSD basigaye bahisemo gushyira imbere inyungu zabo, ndavuga ibifu byabo kurusha inyungu rusange z'abanyarwanda, barapfukama basigara baramya FPR. Ari naryo kosa mwabonye nk'ishyaka PR ryahise ricika intege, nk'ishyaka ryagizwe n'abantu benshi bubarirwa mu bwoko bw'abatutsi, babonye FPR itsinze bumva ati FPR ni ishyaka ry'abatutsi, bariruka bose ati nta kibazo. Igihe cyaje kugera FPR igaragaza ko ari ishyaka ryigenga, abaperi batangira kuburana. Ndabyibuka muri 2003, ni ibintu niboneye nahagazeho nk'umuntu wari mu gihugu wakurikirana iby'amatora, warebaga uko politiki igenda. Abaperi
baza kubona FPR yaje ikaza yifatira umuntu ishatse ikamuha umwanya yarangiza ikamwita umu-PR. PR ishyaka utanyagwa ati ntabwo turi kwibonamo. Nibwo bashatse guhaguruka, ndabyibuka abahungu bashaka guhaguruka mu gihe cy'amatora ngo bashake kwigaragaza. Ndababwiza ukuri, uwihaye guhaguruka baramuziritse, barabafunze bati mitwe mu gihe cyo kurwana imyanya y'abadepite. Abandi ubu ngubu baranasibanganye ntibamenya kugeza muri PR. Nuko mujya mwumva abantu binjiyemo bitwa ba mitari baraza barayobora utazi iyo baturutse, babyabara umwanzi baraza barayobora utazi iyo baturutse. Abitwa ngo n'aba PR bariruka, bamuze Sise Evariste, yewe navuga ngo na Sebarenzi burya yaje ari umuntu utaruzwe muri PR. Haraza baramuhereza, abantu baremera twatsinze n'ubwoko bwacu. Nibyo rero nicyo kibazo nacyo kiri muri FDI, ko kugira ngo abantu babanze batekereze bavuge bati harya iri shyaka ryacu turishinze tugiye gukemura iki kibazo kiri mu Rwanda cya politiki. Cyo nicyo kintu cya mbere bagombye kwibaza. Icya kabiri, abantu bafite ubushake bashobora gukoraho ni bande? FDI rero nimujya kureba uzasanga ko kubwo ijya gusinyana RNC nibyo nababwiraga, yagomba kubanza igatekereza iyo RNCJ ijite izanye izihe ngufu ku murongo twari twarihaye. Barirukanse barasamara baza kwiroturuva, ahubwo namwe mu bayoboke babo bagiye kuba muri RNC. Usanga noneho babuze uko babigenza, nibo bavuze ati reka dukereye dushyire cyitwa ihuriro P5. Nge ntemera ko ryari ihuriro rifite agace, ko urebye nk'aya mashyaka navuga ngo ni amashyaka cyane cyane nka shyaka PDP ni ishyaka nzi cyane, ni ishyaka rifite umurongo utandukanye completement nuko barababyumvaga. Ni ishyaka nakomera ko n'ubu ari ishyaka rishobora kwigenga rikagira ugera kurusha uko ryaba ari muri P5. Ugafata ngo PS Imberakuri irimo, PS Imberakuri kugeza ubu ni ishyaka riri mu bice birenga 5. Ukibaza ni PS Imberakuri ihe bari kumwe muri rusange. Ugavuga ukuvuga uti nge birabinyibutsa ndibuka CNCD, ihuriro CNCD ribaho yarigizwe n'amashyaka yitwa Partenariat Intwari, igice cya FDI cyayoborwaga na Bandahayo, harimo ishyaka IDFR hamwe, harimo n'ishyaka Rudi. Ndibuka icyo gihe niho nababwiye ati nyabone ko hari igice cyitwa FDI kiri kumwe na RNC, hari igice tugiye hamwe kandi mu byo duharanira duhora tuvuga nk'abanyapolitike, kandi binagaragara buri wose ko ari ibice byacitse mu banyarwanda. Mwaretse ubwacu tukabanza tukunga ibi bice biri mu ishyaka. Ndabarahiye simvuza amazina, bamwe bateye hejuru barasara ngo ibyo ndibikare. Ndavuga ati ibyo muri ibeshya rero. Ndivuga ko ishyaka narimo IDFR hamwe n'ubu ntabwo ndarivamo, nashitse ndavuga ati bana namwe mukurikira ibi ntabwo umuntu yakomezanya nabyo. Niba abantu tuzashobora kubanza ubwacu ngo twikosore, ubwo tuzajya gutanga irihe somo tuzakosora abandi. Twe duhita tunavamo icyo genda byuko twarasezeye ku mugaragaro. Ibyo rero ni nacyo kibazo n'ubu ngubu kiriho muri FDI. Abantu batagomba kwirirwa bavunika. FDI ubundi nuko abantu batabizi, gishobora kuvuga ati FDI kuri nje isigayemo abantu kugira ngo bihure baganire nk'abantu bafite icyo bahuriyeho, ariko FDI ikibazo cyayo cyarakemutse kuva Victoire yafungwa. Ntihagire iyindi pura bagaragaza uretse kuvuga ngo bafite strategy, ngo bafite ngo tekinike ngo bakoresha. Icyo si cyo kibazo umunyarwanda afite. Ikibazo umunyarwanda afite kugeza ubu ni leta iyobowe na FPR, leta y'igitugu FPR. Ikibazo umunyarwanda afite ni inzara afite. Wowe nk'ishyaka rya opposition ni icyo uje gukora ngo bafashe kugira ngo ubwo buyobozi buhinduke cyangwa bwikosore. Nicyo ishyaka rya opposition riba ribereyeho. Niba rero utakigaragaza akumva ko ngo agomba gutegereza gusa ko ngo perezida w'u Rwanda aza mu mahanga ngo aje kwigaragambya. Kwigaragambya ndabyumva. Kwigaragambya icyo bivuga ni gushaka kugaragaza kuriho, ariko se kuvuga kuriho ntabwo bihagije. Ugomba no kugaragaza igituma ubaho.
gituma rero ni ukugira ngo bagire imbaraga nta handi muri politiki zishingira. Muri politiki imbaraga zishingira ahantu byibura hatatu. Ahambere ni ukwemera guhangana mu matora, niho hantu hambere. Guhangana mu matora uri he? Uri mu gihugu, nta handi ushobora guhangana mu matora. Aha kabiri ni uko ushobora kujya ku rugamba ukavuga uti bari abantu reka noneho mbarwanye n'ingufu. Aha gatatu ni lobby. Ibyo bintu rero ko ari bitatu, ibitsinda bigaragara kugeza ubu ni bibiri. Ni ukujya mu matora, ni nacyo kintu ngiye nkunda gushyigikira kuko nicyo kintu cya mbere kigira nabo nakwita les victimes, hariya babyita ngo iki mu Kinyarwanda Simewo? abababaye cyangwa bababajwe n'ikintu, niyo ishobora kugira aba victime bake kurusha uko bakoresha intambara. Kuko intambara mu Rwanda twarayibonye, hari zabaye nkiri umwana, ariko yabaye yo muri 1994 narayibonye kugeza ubu, yashegeshe imibanire y'abanyarwanda, yasize inkovu mu banyarwanda, abari amoko barebana nabi, yewe n'amoko ubwayamwe, ugasanga umuhutu arafungisha undi muhutu, umututsi arafungisha undi mututsi, yewe bakabana mwicisha. Mu gihe iyo biciye mu nzira y'amatora ababigiramo ingaruka ni bake kurusha inzira y'amasaso. Rero ngize ibyo magambo nkavuga nti abantu bumva ko FDI hari ikintu gishya bayitegerejeho, nababwira nti barimo baravunika. Nitwubahe abari muri FDI kubera ko gusa ari ibiremwa muntu, nabo bafite uburenganzira bwo kubishyira rimwe, ariko kuvuga ngo araho bagana byo ibyo tubyibagirwe. Kuko nge nagira mbwira abantu nti ubu Paul Kagame amaze imyaka yemewe 23 ayobora u Rwanda. Ntiyagira umwango mu myaka 17, kuko nge ndamuzi kuva 94 mwakira gihugu. Bizimungu ari president, ni Kagame wayoboraga. Bizimungu avuyeho, ni Kagame wayoboraga. Nubu ni uyobora. Kuko Kagame arayobora kugeza ikintu mu Rwanda Kagame adashobora kuyobora ni ibintu bibiri gusa: ni umuyaga n'imihindukire y'ikirere. Ariko ibindi byose arabiyobora. Ibindi byose arabiyobora, ntihazagira umuntu beshya, ibindi byose arabiyobora. Kandi nawe ubwo arabyemerera ko igihugu akiyobora nka entreprise ye. Nuvuga ngo rero niba ishyaka ryumva ko ridashobora gukoresha abayoboke baryo mu gihugu cy'u Rwanda kandi dukora politiki y'u Rwanda, iryo shyaka riba ryibereye mu yindi migambi. Ni nk'abariya batinyuka akavuga ngo bari mu ishyamba ngo baritegura kurwana, bajya kumva bageze mu burengerazuba bw'u Rwanda, kandi u Rwanda rwibereye mu burasirazuba bw'aho bagombye kujya. Ni ukuvuga ngo rero ikiriho niki kuri FDI, numva abantu batagomba kuvunika kuri FDI bavuga ngo iracyabavuna. Ahubwo igishoboka niki? Igishoboka nuko abantu bumva hari izindi nzira bagombye gushaka, iyo nzira bakayikora, bagashyiramo ingufu, bakagira icyo bashobora gukora. Ariko bumva ko azarokorwa na FDI, namubwira nti rwose niyicarira aho ari yiruhukire. Niba asenga afata ishapure, cyangwa afata Bibiliya, cyangwa afata Korowani, cyangwa ajye gusenga Imana y'u Rwanda Gihanga, naho ibindi byo abo ngabo byo tibishoboka. Kandi impamvu iranumvikana, impamvu nta yindi. Abantu birirwa navuga nge ntabwo nirwa nca ku ruhande, n'abantu nubaha kubera ko ari ibiremwa muntu, ariko nababaza nti nimujya mu buyobozi bwa FDI muzasanga ababurimo niba abandi n'ubundi bari mu buyobozi. Nta kuntu rero igihe umuntu yari afite ingufu, yari afite ubushobozi, cyo twita mwaye, ataje kugira icyo akora, ubu ngubu ari kandi arangiye ku birometero birenga 8,000, wavuga ngo ntibashobora kugira icyo akora atarigikoze agihari. Uwo nguwo aravunika. Gusa nk'akanama gatoya, niba abantu bo muri FDI bari mu buyobozi bakunda abanyarwanda, bakunda ababo kugira ngo bazagire icyo babasigira,
bagombye kwegura ahubwo bakaba abajyanama bagasobanurira ababaturukaho cyangwa bavuga bakavuga ati reba bashaho twebwe icyatumye ibintu bitunanira niki, ntibamere nk'umuntu abantu bigeze bagira inama wayoboraga CPC bakamati nyabone urashaje egura icyo abantu bagiye kuyobora ngo no muje ngo ndi umusaza physico madon ko tumubona mu mitero ngo ariko mu mutwe ndi umusore. Ntabwo byatinze nta mezi CPC yamaze ibirashwanyutse nawe ajya mu muhanda na CPC ijya mu muhanda baranasebanya bitagombye kandi imyaka yarafite yarakwire kwigendera mu cyubahiro abantu bakamwubahira mu myaka ye. Umuco wa n'umuco wa kinyarwanda ku isi hose niko bimeze, abantu bakuze hose barabubaha. Ibyo rero nicyo na FDI ikeneye, nuko kugeza ubu yagombye kurekera bato bakagenda. N'abandi mashyaka y'abari muri P5 nge nabwiye ko ayo napfa kuvuga ntarenga 2 nyuma ya FDI, andi sinzi niba ari amashyaka bo bari ko ari amashyaka, nibyo reka tubyemere. Ariko niba koko abantu bari muri P5 shaka kuvuga ko P5 ku giti cyanjye ni inyito, ariko mu ngiro ntushobora kuyibona. Urugero rworoshye n'uruhe, FDI ifite radio yabo, RNC ifite radio yabo. Ubundi se ko abantu bishyira hamwe bafite projet bagiye guhuriraho, abantu bishyira hamwe, ntabwo abantu bishyira hamwe gusa. Icyo gihe niwe wakundi cyo kugenda ngatega bisi, umwe agiye London undi agiye Birmingham mukajyana, ariko icyo gihe ntabwo bamugiye hamwe. Bakajya mu Kigali cyitwa politiki itavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kigali, ariko batazi aho bajya. Ubwo zo babana aricyo bazageraho jamais. Uwari utwaye iyo bisi nyine baragenda bakagenda bashyitsaho akikomereza, namwe buri muza kwikomereza, aho ugiye gutashya, aho ugiye kugura shokora, ugiye gusura undi, ugiye gusenga, ugiye kwiga, ugiye mu kazi. Nibyo nuvuga ngo rero ikosa riri kuri FDI naryo navuze ati no kuyandi mashyaka menshi ni iryo nyine ryo kuvuga uti bakoze P5 ariko ni P5 yagiye abantu yagiye kwishyira amashyaka 5 yagiye kwishyira hamwe, ariko nta kintu agiye kwishyira hamwe. Kuko ubundi amashyaka yishyira hamwe cyangwa abantu bishyira hamwe hari ikintu bagiye gukora. P5 ntabwo bakimbwira, bivuze ijambo ngo bagiye gukora politiki. Ni ijambo buri wese ashaka kwivugira, na entreprise igira politiki yayo, urusengero rwa politiki yabo, kuko politiki ni uburyo kuyobora ikintu. Ariko niba mu Rwanda hari ikibazo gihari, hari ibibazo bihari, n'ibyo bintu bagomba kuba twebwe inzira twabonye niyi, so twishyira hamwe tugiye gukora urugamba, so tugiye kwishyira hamwe tugiye kwitabira amatora. Ariko nkagira ngo ngire n'akantu gato mvuga mbwira amashyaka n'abanyarwanda muri rusange. Ntabwo abantu bagomba gukora politiki gusa ngo nuko ngo amatora perezida wagiye kuba. Ntabwo politiki igomba gushingira ku matora perezida gusa, bagombye no guhera no hasi. Hari izindi nzego z'ubuyobozi mu mirenge, mu turere, mu nteko ishinga amategeko, yaba abasenateri cyangwa abadepite. Ibyo byose abantu ntibyagombye guheraho. Noneho abantu na leta n'abaturage bakabona ko abantu bahagurutse. Nk'ubu hari ikintu cyashimishije muri iyi gahunda iri gutegurwa amatora y'ibihumbi 2017. Nabonye abantu b'abakandida bari kuza batunguranye, yewe nabonyemo none wavuze ngo we yareretswe. Nuvuga ngo ikibazo suko ntacyo bazageraho, ariko ikibazo nuko noneho ubundi buriya na leta ubwayo yagombye kwicara ikavuga ati aba bantu kuki bari guhaguruka. Ibi bigaragaza ko hari ikibazo mu gihugu, bakaba bazi ko icyo kibazo kizirikiye kuri presidansi. Nuko kavuga ati reka tuhirukire, nubwo tuzi ko mu gihugu haziritse, ariko biriya mbyita ko ari akantu kagombye kwereka leta iriho ko abanyarwanda barambiwe gupfukiranwa, bagombye guhabwa ijambo bakihitiramo niba ubayobora koko yarakoze neza. Ubundi umuntu we yakoze bivuga ko umuntu unanirwa n'uba yakoze aragenda akaruhuka. No mu kazi gasanzwe yuvuye mu kazi urataha ukaruhuka kuba uvuye mu kazi warutse. Niba rero
perezida w'u Rwanda yarakoze akaba koko yakoze nongeye mbisubiremo ubu arananiwe yagombye kuruhuka noneho abantu bakazamwubahira ibyiza yakoze ibyo byubahira akabibona ku muntu wakoze ariko kuba akirwanira kongera kuyobora u Rwanda ejo bundi niho nabonye ariko uriya mugabo ni umubingwa rwose azi gusetsa cyane ngo baramutse bamutoye ngo iyi manda yaba ari iya nyuma ndavuga uyu mugabo abona ntacyo apfana nabo bitaga mu Bufaransa rega inyora ubundi se ko yavugaga bavuga kuri aya matora mu 2017 avuga ko manda yarimo ari iya nyuma none iyo ya nyuma avuga nyuma ni iki nyuma kuri we n'igihe cyose yamaze gutorwa byitwa nyuma nuvuga ngo n'icyo gihe cyakona kandi akatwibagiza ko ubu ntiyanagombye no kwiyamamaza kuko abanyarwanda baramutoye muri bya bintu bise ngo ni referendum bagiye bikorera uduseke n'ibindi nk'ibyo ntabwo ubundi simbona impamvu bajya gupfusha ubusa amafaranga yo kuvuga ngo no abanyarwanda bavuga ko bamutoye nawe ubwo arabyemera ko rero bamwihitiyemo ko rero umukandida kuki bagomba kwirirwa bajya muri ibyo ubwo rero nasa nawe nsugika kugira ngo bagenzi banjye bavuge ikosa ririho ubu ni ikosa navuga ngo rishingiye ku mashyaka menshi nuko amashyaka menshi ariho ariko nta ngamba afite ariko ngiye mu busesenguzi bwanjye nabonye ko impamvu nta yindi nuko abo bantu bashinze ayo mashyaka baratandukanye ubundi birebye usanga amashyaka ya politiki ubu ngubu yitwa ngo na opposition ku Rwanda abayashinga barimo ibice bine bishobora kwiyongera ariko kuri nge ntabwo byajya munsi ya bine icya mbere harimo abantu bashaka kwihimura ku butegetsi buriho kubera ko bakoranye bagasangira bakibana bagafatanya gukora amafuti no kwica amategeko nyuma zikaza kubyara amahari bakiruka bakwiruka bakavuga ati natwe reka dushaka uburyo barabanza tubashyira hasi aba kabiri ni babandi bahoranye ubutegetsi bashaka kubusubirana bikamera nk'ukuntu mu gihe ishyaka MDR Parmehutu ryamara gutsinda rigatsindira ko ubwami bugenda rikajya ku buyobozi abahoze bari ku gihande cy'ubwami baje gushyiraho umutwe ukita inyenzi ukajya utera ntabwo ari byiza bari bashatse kugarura igihugu kuko igihe bari bariho ibyo byiza ntibari barabikoze barangije bumva ko bambuwe ubutegetsi nibwo batangiye gutera izo ntambara nubwo aho ngaho byumvikane neza MDR nayo yakoze amakosa bari batsinze bagomba kuzana demokarasi ariko imikorere yabo nabo ntabwo yabaye myiza kuko nabo baguye mu mutego wabo basimbuye aba gatatu n'abantu bafite ibyaha bakoze mu Rwanda bakoreye abanyarwanda noneho kubera ko bagomba gushaka uburyo babona ikintu kibarengera nibwo bihindiye muri opposition umuntu yamuvuga ngo nta kindi ngewe nzira nuko ndwanya ubutegetsi buriho nuko ndwanya leta iriho noneho bagendera ku buryo iriya leta iriho yica amategeko noneho iriya leta iriho irenganya umuntu ubona uwo ari we wese ushobora kugira igitekerezo cyiza yashobora kugira cyangwa wagaya wanenga ibyo bakora nabo bakabifata bakabigira intero nyamara ntabwo bibemerera kuko ubundi umuntu wakoze icyaha yagombye kukiryozwa kuko aba yagikoreye inyoko nyarwanda yahemukiye igihugu n'abanyarwanda uwo yagombye kubibaza aba kane rero ari nabo ubundi ari rwo ruhande nagombye gushima niba abantu n'ubundi bakomeje kwamagana akarengane bantu bakomeje kwifuza ko u Rwanda rwagira demokarasi kuko bugiye kugeza kuri uyu munsi iyo nkurikije ubutegetsi n'abarimo b'u Rwanda cyangwa ibyo nagiye nsoma ndemezaho kugera kuri uyu munota kuri iyi tariki ya 2/6/2017 u Rwanda nta demokarasi rwagira ntayo ukurikije ibipimo biriho imikorere uko abantu babayeho
haba mu mashuri, kuko niba nta butabera buriho ntabwo wambwira ngo hari demokarasi. Niba hari ubutegetsi bugomba kugenda bugakoresha ubundi, ntabeho itandukanye ry'ubundi butegetsi bw'inzego z'ubutegetsi, ntabwo wambwira ngo hari demokarasi, kandi izo nzego zigomba kureba kuri kanaka kugira ngo zifate ibyemezo. Abo rero ikibazo basigarana ni uko nyine basigara ari igice kimwe bya bice bitatu bikabamira, ugasanga ntibashaka kugaragara, noneho ugasanga rimwe na rimwe bagiye kwemera gukorana n'igice kimwe muri binavuze, swati iki cy'abashaka kwirengera ku byaha babazwa bakurikiranwa bakoze, swati ku gice cy'abantu bahoze ku butegetsi babwambuwe, swati kuri bariya bahemukiranye na bagenzi babo bakabirukankana bakavuga bati reka bareho tujya. Kubera iki? Nta kindi ni uko ibyo bice bitatu abenshi muri bo kubera ko barabaye mu nzego z'ubuyobozi baba barabonye uburyo bwo gusahura no kwiba no kurenganya, baba bafite izemwaye. Ubwo buryo rero bukaba aribwo bashobora gutuma bagaragara, ariko ubundi nta kindi cyiza. Kandi nyamara usubiye inyuma ahubwo n'izo mwaye bafite, ndashaka kuvuga imitungo bafite, hari imitungo nyine bavanye mu kunyunyuza rubanda, bavanye mu kwambura abaturage ibyo bari bemerewe. Ngacungika ngira nti ubu politiki yo mu Rwanda higeze, ndabihamya. Kagame ejo bundi muri 2017 azatorwa, nta n'impamvu n'imwe izamubuza gutorwa, kubera ko kugeza ubu umukandida ashobora kumuceringa nemera ni umukandida ashobora kuba ari mu gihugu, ashobora kuba ari Victoire Ingabire araziritse, yashobora kuba Nahimana Thomas bamubuje gukandagira mu gihugu. Bari abandi basigaye ntabwo ari abakandida bashobora kugira ikintu bashobora guhindura, kuko nk'uyu mukobwa Diane Rwigara ntacyo mpfa nawe, si uko ari umudamu, abadamu ndabubaha, ariko iyo nkurikije amateka ye mu mibereho ye ntabwo uyu mudamu aje gukora politiki. Ni umudamu, ndamwita umudamu kuko imyaka yimwemera kuba umudamu. Uyu ni umudamu uje kubera agahinda, uri mu myaka amaze mu Rwanda. Umuntu ufite imyaka 35 ntabwo ashobora kumbwira ko ibibazo yabibonye ejo mu 2010 na kangahe umubyeyi we yitabye Imana. Yagombye ko yarabibonye mbere kuko ntabwo yari umwana. Niba icyo gihe yabibonye rero kinava ko politiki ye ni politiki igendera ku marangamutima, atari ya politiki ije kurengera abanyarwanda. Ibyo mbibara nk'abantu bumva ngo bashwanye na Kagame barangiza bakaza, kandi abo bantu tuzi ko mu gihe bakwanaga na Kagame banize abantu babarenganya, birukanishije abantu ku kazi, bafungishije abantu, bashyize abantu kuri liste, abandi barasha abantu, hangiza ngo kubera bashwanye na Kagame ngo Kagame niwe wabikoraga. Kagame yabikoraga? Kagame yabaga ari mu Rwanda hose, yakandagiraga hose. Ese noneho tuvuge ko yabikoraga, kuki icyo gihe batitandukanyije nawe? Kubera ko ubu ngubu bateye ishoti nibo babonye amabi, uri icyo gihe bose baga babyina kubera ko wagumva ibintu kimwe. Nkumva rero igishoboka nuko niba abanyarwanda bashaka gukomeza gukora politiki, nongere mbisubiremo, niba abanyarwanda bashaka gukomeza gukora politiki bagombye guhera uyu mwaka wa 2017 kwicara bakikosora, ababishoboye bagakorana, abatabishoboye barakomeza inzira yabo, bakavuga bati twiga ubundi buryo bushya. Kuko Kagame ejo bundi natorwa mu 2017, Kagame azavanwa ku butegetsi n'urupfu, kandi sindumwifuriza, ariko n'undi ntarumwifuriza. Ni inzira ya twese, nanjye nzapfasha no kumutanga. Nta yindi nzira yindi nkurikije imikorere y'amashyaka muri iki gihe ariho. Kaboneraho no kubwira amashyaka nti birababaje yo ubwo ndabihera kuri Diane Rwigara na Padiri Nahimana, ukuntu FDI mu gihe Nahimana yagomba kujya kwiyamamaza mu Rwanda bamusaranye, babona Diane araje bakumva ko ari ibitangaza azanye. Je nkibaza uyu muntu Padiri barabana hanze Diane bataziranye, uba mu gihugu
kuki ariwe bagira icyizere ariko hari ijambo nakagombye kuvuga ariko nditonze FD nuko abayibamo batinya babandi niba banze bivana mu bwo bwoba niba mara kwivana umuntu umwe uje ejo bundi wabaga mu gihugu amakosa akomeza gukorwa areba ibyaha bikorwa areba ntagire icyo ashobora kubivugaho ejo bundi ikibazo kimubayeho gishobora no kubona nanakita ko ni reglement de compte ziba zisanzwe mu mafuti yabo n'ibiki abantu baba barasangiye nimubona abantu basangiye amafuti bagahindukirana ibyo nagitangaje ngewe nkunda kubigereranya buri gihe n'imbwa iyo zibonye impyisi cyangwa agakwavu kigendera zirukangira kukarya hari igihe ibyago igafata ijosi indi igafata amaguru zikaba zirakanize ya indi yafashe kubinyita hari umuntu upfira akomeza ikavovora bya bindi ya indi yafashe ku ijosi ntabwo bitinda kubera ko ijosi ziko yibereyeho utugufa gusa yajya gurekabona mugenzi we igahita ihindukira ikajya yari kurya ku ijosi igahindukira ikajya kuruma ya indi yari kubinyita ngo irebe ko yayivanaho nuko njye mbifata ibyo rero izo mbwa kuri njyewe zisangiye gutyo ntabwo ari abantu ntuka nta nawe niseko ni urugero nashaje gutanga ntabwo icyo gihe uzajya kumbwira ngo hari ikintu gishyashya bagiye ntacyo umuntu nemera politiki turazibona duhere hano i Buraya ni ukuvuga ngo ni wa muntu wakomeje kugaragaza inzira ya byandi navuze ko ishyaka rigira porogaramu n'umunyapolitiki nyawe agira porogaramu icyo ashobora gukora ni ukuyihuza n'igihe abantu bageze mu byo bakunda kwita context ku Kinyarwanda kenshi rimwe na rimwe kiba gifite amagambo make kavuga ati kubera situation ku bintu bigenze bitya reka natwe dushake uburyo dufata inzira nk'iyi abantu bakomeze kwizirika ku kintu cyo kuvuga nk'ubushaka kuvuga urugero umuntu azi amateka y'u Rwanda uko yabaye ugafata ishyaka ukarishinga wangiza ukajya muri komite nyobozi yaryo ryose ugasanga bya bice by'amanyarwanda ntibirime biracyari igice kimwe ubwo se abo uri kwere kugira ngo tibakubona ashobora kubona abanyarwanda ntabwo ari jiji abanyarwanda ikibazo bagira nuko babayeho bapfukiranwa babaho bigishwa ko nakoze kugishwa n'ugutegekwa gutinya umutegetsi ariko mu mitima yabo iyo bicaye mu masaro iyo bagenda hari ibitekerezo batanga mwabiganira ukumvugiza ubwo bwo buryo bari abantu barayibona icyo kintu rero nicyo nagira ngo mvuge ngira nti ndabwira amashyaka muri rusange mwaka wa 2017 ndashaka kuvuga ukwezi kwa 8 nejo bundi nibatangire bige ingamba nshya suko bagomba gukora tugomba gukora politiki kubera ko ubu rwego tugezeho biragaragaza ko nta shyaka rya opposition rishobora kuzahangana na Kagame ku mpamvu zitari nyinshi. Kagame yafashe opposition arayizirika, ntimumbwire ngo wishyaka rihane ngo bidukikije ngo ni ishyaka rya opposition. Kuri nge ntabwo ndifata nk'ishyaka rya opposition, nibo babyiyita, kuko niba uri ishyaka abayoboke baba bakarengana ntugire icyo uvuga, ubwo se ibi niba udashobora kurenganura abaturage bawe, ni gute ushobora kuzarenganura rubanda? Hera ku bayoboke b'ishyaka ryawe, nurangiza ukomereze ku baturage rusange. Aho rero numvuga nti nk'ishyaka rihari ibidukikije ntabwo ndifata nk'ishyaka, nakwita ngo n'ishyaka rya opposition. Sinabona umurongo narihamo, ariko ntabwo ndifata ishyaka rya opposition. Bagombye mbere na mbere kubanza guharanira inyungu z'abayoboke baryo, nyuma y'inyungu zaryo bagakomerezaho abanyarwanda muri rusange. Niba ibyo rero badashobora kubikora, nibemere bakireke bayoboke FPR, cyangwa se bibereho nk'abanyarwanda basanzwe. Ntabwo umunyarwanda ngo abaho ari mu ishyaka. PSDPR bo nabo ubwabo banivugira ko batari muri opposition. Andi mashyaka arasigaye hanze murabizi ko yo adashobora kujya gukora mu Rwanda. Ishyaka ryabigerageje, nje ntabwo nita FDI ko yabigerageje, mvuga ko ari Madame Victoire Ingabire. Niyo mpamvu nje mwita intwari kugeza kuri uyu munota
nzabimwubahira kuko yaratinyutse arataha mu bagabo birirwa bidoga ngo bakora politiki kandi bigaramiye muri saro. nta politiki yo muri saro ibaho. abandi babigerageje ni ishyaka Ishema twari tunashyigikiye kugeza kuri uyu munota, ntabwo bo bananiwe, barananijwe kandi nzi ko nubagikomeza kugerageza. aho rero nkavuga nti niba amashyaka ashaka gukora politiki nafate uyu mwaka wa 2017 umwanya wo kugira ngo bisuzume bagire icyo bakora. ntabwo ari ngombwa FDI gusa, n'amashyaka muri rusange bahitemo politiki mu gihugu. nuvuga ngo niba kuhitemo politiki yo mu gihugu cyangwa politiki yo mu gihuru, niba batabikoze nibareke kwirirwa babeshya abanyarwanda ngo bari gukora politiki. abanyarwanda bari mu Rwanda ndagira ngo banyumve, nibareke kurangara abantu babafungisha, babakubitisha, babirukanisha mu mirimo, nibikore imirimo yabo. singombwa ngo bajye mu mashyaka bibereho cyangwa basenga Imana, ariko bareke kubashuka. kuko niba udashobora kwemera kujya gukora politiki mu gihugu, niba udashobora kwemera kujya mu gihugu, ushobora kuvuga gufata intwaro, kuko ubutegetsi bwa Kigali nta kindi bushingiye ku mbaraga. imbaraga rero zisunikwa zikavanwaho n'izindi mbaraga. none Mushayidi ntaryamye muri Mabuso nitegeka, ntaryamye muri prison, Ndayishimiye Jean de ntaryamye muri prison, Sibomana Siferi ntaryamye muri prison, n'abandi nkabo bose baraho muri prison, kandi bitwa ko ari abanyapolitiki. abanyapolitiki rero byari kugira agaciro iyo babashyira muri prison, tukarushaho kuba benshi baharanira n'ubundi gutaha kugira ngo dusange bari. byari no gutanga isura nziza no mu banyarwanda rusange, bavuga ati bya bintu ntabwo byoroshye. byari gutanga n'isura no ku butegetsi buriho buvuga ati nidutagira icyo duhindura ibi bintu bishobora gutuma ibintu byangirika. sinarangiza ariko ntavuze akantu gato ku nyandiko umuvandimwe Simewo yanditse nyine avuga ku kibazo cya ishyaka FDI. nababajwe n'ibisobanuro byatanzwe n'umuntu wari waje kubisobanura, Muzehe Nanubaha Bahunde. yabiciye ku ruhande bahunga yabiciye ku ruhande rwose. biriya ntabwo ari ibikorwa by'umunyapolitiki, biriya nibyo abanyacyango bita ngo n'ugushwanshuma, n'ukubeshya, kubindikiranya. biriya no kubindikiranya abanyarwanda. iyo umuntu akubwiye ikintu, wowe ugomba kuza ugaragaza ati ibyo wavuze ni ibi, twebwe ibyo dukora. si ngombwa ngo amabanga yose ya FDI avugwe, ariko igikenewe ni ukuvuga ngo dore icyo tugezeho niki. ariko nge ntawe nakwirirwa mbwira ngo hari igishya nari nteze. nge ntacyo kubera ko kuko nabivuze ntangira, abo bantu nibo n'ubundi bari mu buyobozi. ubwo buyobozi bwambuwe ubutegetsi na FPR, bwambuwe ubutegetsi na gurupe bitaga ngo ni gurupe y'abantu 15%. usanga 15% batsinda abantu 80 gute koko? ibyo ndibibaho, ntabwo bibaho. ni ukuvuga ngo sinzi ukuntu umwarimu yakwigisha ngo ahereze atume umunyeshuri w'amanota 15 kwijana yimuka ngo 80 asigare cyangwa mwirukane. ni ukuvuga ngo uwo munyeshuri wa 80 ayo manota ntabwo yaraye, swat yabonye 8, mwarimu aribeshya ashyiraho 0, cyangwa umunyeshuri yacunze kujisho mwarimu yongera hiryo 0. none tukaba tumaze imyaka 23 nose bagira ngo bugene bute 15 yagucerekesheje. nicyo se atakora. uramutse rero ko kuzi ibyo ukora 30 barahagije kugira ngo kwijana bacerekeshe 15 cyangwa babwete wana fata umugozi nanjye mfata kurura nanjye nkurura. bajya kumva bakumva ko bose harimo pinye mugani bati okay twumvikane wana, ndabona ibintu biri bitume turi busandare turapfubusa, reka tugabure. u Rwanda n'urw'abanyarwanda, umututsi n'umunyarwanda, umuhutu n'umunyarwanda, umutwa n'umunyarwanda. nta kindi gihugu cyabo, nta kindi gihugu cyabasekuru cyo bita ngo kitaka cya data. reka twicare tugabane ku buryo dusangira ibirimo, babibane mu mutekano, ahubwo bafashanye guteza imbere ku buryo cya gihugu
ntawongera kwiyumvamo ko ari ku ruhande. Ariko ibyo niba badashobora kubikora, aho umuntu akaba yibere ku birometero 8 ariko umuntu wundi wo ku birometero 8 ubundi yagukanga ati ntibishoboka. Ubu se umuntu uri mu Rwanda uri kudutuka turamwumva, natwe turi gutukwe mu Rwanda ntabwo atwumva. Niba abantu bashaka kugira icyo bakora, niba manuke bajye mu Rwanda cyangwa begera u Rwanda. Niba ibyo bidashoboka, nibererera abana babo, bitegura amasaziro yabo, bareke gutesha igihe bene rubanda, bateje gutesha igihe gufungisha abantu bari mu gihugu bagira ngo birirwa babwira ngo ni bene wanyu kandi abo bantu batariho ari abantu nakwita baringa. Murakoze. Uwo yari bwana Yohani Damascene Ntaganzwa watugezagaho uko abona FDU inkingi. Iyi ni radio Ijwi rya Rubanda.